Uwo wamwohererezaga ibisubizo byakozwe na AI ari animateur wa Ecole Secondaire Rukomo, aho bita Sopem. Muri GS Rukomo Sopem hari bamwe mu barimu baho bacuze umugambi wo gukopeza abanyeshuri, ariko bakagenda bishyura. Bivugwa ko umunyeshuri umwe yishyuraga 70,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Hari amakuru avuga ko hajemo na ruswa y'igitsina. Hakozwe umukwabu rero, nk'uko dutangiranye n'iyo foto, ni umwe mu bafashwe ndetse atanga amakuru. Your ultimate source for the latest in Rwandan entertainment and culture. Welcome to Rwanda Trends. Ni mu karere ka Nyagatare. Mu karere ka Nyagatare harimo haravugwa ikopezwa ry'abanyeshuri, aho byaje kugaragara cyane cyane mu murenge wa Rukomo. Nibyo tugiye kugenda twinjiraho nk'uko dutangiranye n'iyo foto, ni umwe mu bafashwe ndetse atanga amakuru. Ni igishene kirekire. Tugiye kwinjira muri iyi nkuru kugira ngo usobanukirwe ese byagenze bite kugira ngo hafatwe abarimu, animateur wakopezaga. Ni ikintu urabye kimeze nk'ikigurupe boherezaga ibisubizo. Abanyeshuri bari benshi, bari bafite amatelefone mu bizamini, nk'uko inkuru ibivuga. Nk'uko uyu munyeshuri rero yigaga muri senior 6 MCB kuri GS Rukomo TSS mu murenge wa Rukomo mu karere ka Nyagatare, yafashwe kuri uyu wa kane ku itariki 16 z'ukwezi kwa karindwi umwaka wa 2026 saa 3, bari gukora ibizamini cyangwa se ikizamini cya chimie. Akimara gufatwa yatanze amakuru ko uwo wamwohererezaga ibisubizo byakozwe na AI ari animateur wa Ecole Secondaire Rukomo, aho bita Sopem. Urumva we yakoreraga ku kindi kigo, uwamuherezaga ibisubizo ni animateur ku kindi kigo cya Sopemu, nk'uko yatanze amakuru abivuga. Nayo iri hafi aho ngaho, ni boarding school. Uyu animateur acumbikiwe kuri sitasiyo ya polisi ya Nyagatare. Icukumbura ryakozwe rero hagaragaye ko muri GS Rukomo Sopemu hari bamwe mu barimu baho bacuze umugambi wo gukopeza abanyeshuri, ariko bakagenda bishyura. Bivugwa ko umunyeshuri umwe yishyuraga 70,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Hari amakuru avuga ko hajemo na ruswa y'igitsina. Hakozwe umukwabu rero, hafatwa amatelefone menshi yinjijwe mu byumba bikorerwamo ibizamini, ariko mu mayeri menshi abakobwa bayashyiraga muri Kotex, abahungu bakayahambira ku maboko kuko bambara amashati y'amaboko maremare, abandi bakayahisha muri toilette. Urumva rero bamwe bayahishaga mu buryo butandukanye, ugasanga hari bamwe bahishe mu maboko mo ahangaha, ugasanga kubera ko ishati ari ndende akaba yashyira ahangaha telefone akayinjirana, bamusaka gutya bagasanga nta kintu afite kandi yamaze kwinjira na telefone. Abakobwa bagashyira mu myanya y'ibanga ku makotegisi, ugasanga rero ni uko binjiranye amatelefone. Rero komeza igira iti izo phone rero zose zabaga ziri online, kuko abanyeshuri bari bafite groupe bahuriramo n'abarimu bapanze uwo mugambi, bakanaboherezaho ibisubizo by'ibizamini bakoresheje AI. Urumva bo abanyeshuri ni ukwandika ikibazo cyangwa akagifotora ako kanya muri iyo groupe, bagahita bakoresha AI igahita ibaha igisubizo, bagahita bashyiramo igisubizo muri iyo groupe, bose bagahita bandika igisubizo kimwe. Ha. Uko babonaga ikizamini, hari abarimu ba Ecole Secondaire Rukomo Sopemu bari invigilators, cyangwa se abari bahagarariye ibizamini mu byumba, bari ku bindi bigo, babonaga ikizamini bagahita bagifotora, akacyohereza undi mwarimu uri hanze kuri mashini, agahita akoresha AI akohereza ibisubizo muri groupe y'abanyeshuri bahuriyemo. Kuri groupe abanyeshuri bo bari bafite gahunda yo gutinda kwinjira ku minota 15 kuri 20, cyangwa bakajya basaba impushya za hato na hato. Nyuma animateur, hari abarimu babiri bamaze gufungwa, uwoherezaga cyangwa se uwoherezaga ibisubizo bakoresha AI nawe akaba yamaze gutabwa muri yombi. Ibi rero ni ntuza kano kantu ka nyuma mu kugasorezaho, abanyeshuri gutinda kwinjira mu kizamini, bategereje ko ikizamini kibanza kigafotorwa, kikinjira, kikabanza kikagera kuri wa muntu kugifotora direct, ahita agacyohereza kugira ngo wa muntu uraza gutanga ibisubizo, abanyeshuri baze kwinjira hagati y'aya minota 20 kuri 15, bageremo basange yamaze gutegura ibisubizo, ku buryo binjira bahita bandika bo, ku buryo bataza gutinda. Abandi bahisha amatelefone muri toilette, bagahita baka uruhushya, akagenda agasoma ibisubizo, telefone akayisigayo, ubundi akagaruka agasubiza ibyo yamaze gusoma. Iyi ni technique bagiye bakoresha. Urumva abahungu bamwe bazinjiranye ku maboko, abandi bakazinjirana, ubwo abakobwa bakazinjirana bazitwaye mu myanya y'ibanga. Ibyo byose bageragamo telefone bakazikuramo, ugasanga ari kuzishyira muri desk yandika ibisubizo, kuko bose bari bahuriye muri groupe imwe, bandika ibisubizo bimwe. Aho ni ku bigo bya hari École Secondaire Rukomo, ariyo abantu benshi bazi nka Sopemu. Abandi bari kuri GS Rukomo TSS. Ibyo nibyo birimo biraba i Rukomo. Rero abanyeshuri bamaze gufatwa, ndetse urumva ko n'iperereza rigikomeje. Harimo haravuga ko harimo na ruswa ishingiye ku gitsina. Noneho ushobora gusanga hajemo n'ibindi byaha byaba byarakozwe n'abarimu n'abo ba animateur. Ibyo byose bikaba byazamo kugira ngo umwana w'umunyeshuri akaba yakora, yatanga cyangwa se yashukwa n'umuyobozi akamukoresha imibonano mpuzabitsina, kuko nta myaka y'ubukure afite, ni umunyeshuri. Ibyo nabyo ni icyaha cyahita kigerekwa ku bindi byo gukopeza ikizamini cya leta. Rero navuga ko ni inkuru itari nziza ku barezi, bikaba ari ibintu bigayitse, by'umwihariko ku barezi barerera kuri kiriya kigo. Ndetse ntekereza ko NESA ntabwo iki kintu yaza kugifata nk'ibintu byoroshye, ndetse ntekereza ko ubu bisa naho byageze kure, kuko ubu turi ku itariki hafi 24, ibintu byarabaye kuri 16. Urumva ko hagiye gucamo iminsi. Byanga bikunda hari andi makuru menshi turakomeza kugenda dukurikirana, kuko ni ibintu biraza kuba byagutse cyane. Andi makuru rero ndakomeza kugenda nyakugezaho kugira ngo tugende tumenya ese niki kiri kuba i Rukomo. Amakuru menshi rero bigaragare ko ari ikintu cyagutse cyane. Ndakomeza kugenda nka updating. Reka ngushimire. Iyi ni Rwanda Trends. Make sure ko wakoze subscribe, tujye tubana gatanu kuri gatanu. This is your time. Ubundi Nyagasani akomeze akugirire neza. Uyu niwe munyeshuri rero wafashwe, akaba ari nawe watanze amakuru yose agendanye n'uburyo umugambi wo gukopera wagenze, ndetse n'abandi bakaba bafashwe.